Yesu ashimwe, torero, inshuti, bavandimwe, ndagira ngo dufate uyu mwanya twumva kugira ngo tugane ku ijambo ry'Imana Uwiteka yatugeneye kuri uyu munsi. Mbanje kubasuhuza impande zose, iyo ugiye kubagezaho ijambo ry'Imana ni Furaha Emmanuel kubanzi, ariko niba batanzi ayo niyo mazina yanjye. Rero nta yindi ntego ni kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana Uwiteka dushyize ku mutima. Reka tuganire ijambo ry'Imana kugira ngo tunezerwe, ariko tutari twaraganira ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga. Mwami Yesu, nguhaye icyubahiro, ndagushimiye kuri Imana nziza, ndagushimiye kubw'uburinzi bwawe bukomeye kandi buteye ubwoba, uturinda amanywa n'ijoro. Uwiteka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana, ndagusaba kugira ngo bane nanjye. Ndakuraho kiyoboya yose aho yaturuka hose, mu izina rya Yesu ndakwegereje Mwuka Wera kugira ngo bane nanjye. Ndagira ngo dutangire ijambo ry'Imana aho muri hose, abafite Bibiliya n'abatazifite. Turaganira ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro, twese dusanzwe tuzi, dusanzwe dusoma, niryo Uwiteka yashyize ku mutima wanjye. Turasoma Itangiriro 12 n'umurongo wa mbere, hanyuma Uwiteka aduhana umugisha. Ibi ijambo ry'Imana rivuga ngo, duhere ku mutwe w'ijambo rivuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu, Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Umurongo wa mbere rivuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, mu gihugu cyanyu n'inzu ya so, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi yose izaherwaho umugisha. Ku murongo wa 4, Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Reka dusoreze aho ngaho. Ngira ngo twese turazakomereza hepfo. Ntago ndi bwizinde mu magambo, cyangwa se ndagira ngo tugane ku ijambo ry'Imana tugendeye kuri uyu murongo. Aburahamu Uwiteka yaramusanze igihe kimwe, aramusanga ari iwabo, ari mu muryango wabo, cyangwa se ari ahandi hantu hatandukanye. Aramubwira ngo, yewe Aburahamu we, haguruka ugende, va mu byo urimo, ujye mu gihugu nzakwereka. Haguruka usige so na nyoko, haguruka uve mu muryango wanyu, ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Ariko aramubwira ngo, niwemera ukemera ugahaguruka ukagenda, nugera muri icyo gihugu nzaguhindura ubwoko bukomeye. Ngusezeranyije ko nzabana nawe, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguhindura umugisha kandi uzawuha. Umuntu wese uzatinyuka kukuvuma nzamuvuma, umuntu wese uzakwifuriza umugisha nzawumuha. Ayo niyo magambo Uwiteka yabwiye Aburahamu. Aburahamu agakumva ayo magambo, niko yahagurutse aragenda, arakomeza, afata urugendo atazi aho agiye, yurira imisozi atazi aho agiye yerekeje, ariko intego yari afite niyo kumvira Uwiteka. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ritoya, kumvira Uwiteka. Kumvira Uwiteka, twagiye tubona abantu benshi bumvira Uwiteka, Uwiteka yabanye nabo, Uwiteka yarabakomeje, Uwiteka yarabarinze, Uwiteka yarabazamuye.
ndabazi benshi, nawe urabazi benshi bagiye bumvira Uwiteka arabazamura, abaha umugisha, abahereza izina rizima, abahindurira amazina. Twe twagiye twitwa amazina atandukanye, Uwiteka abahindurira amazina, abahereza kumugisha. Iyo wumviye Uwiteka, nicyo nshatse kuvuga, iyo wumviye Uwiteka aguhindura ubwoko bukomeye, Uwiteka aguhindura k'umunyamugisha. Ndakwifuriza kuba umunyamugisha, ndakwifuriza kuba umunyamugisha wumviye Uwiteka. Reka twumvire Uwiteka kugira ngo Uwiteka atugirire neza, aduhindure, aduhereze ubwoko bukomeye, aduhereze ku bwoko bukomeye. Aburahamu Uwiteka yaramugwije, amugirira neza, na bugingo n'ubu ngubu turimo twumva ko Aburahamu ari sogokuruza w'amahanga. Iryo zina rikomeye kuba ari sogokuruza wacu yarikuye mu ijambo ritoya kumvira Uwiteka. Yataza kumvira Uwiteka akaguma iwabo, aba yaragumye muri bya bigirwamana by'iwabo, akaguma muri bwa busambanyi bwaho yarari, akaguma muri bwa bujura butandukanye nk'ubwo tuzi mu buzima butandukanye. Wenda hari aho Uwiteka yamubonye ko hari hadashimishije no kumubwira ngo haguruka. Nawe Uwiteka uyu mugoroba cyangwa se aya masaha, Uwiteka arakubwira ngo emera uhaguruke, uve mu byo urimo, ugende ugere ku ntego nyawe, cyangwa se ugere ku mwanya nyawe wo gutunganira Uwiteka. Kumvira Uwiteka ni intego ikomeye, cyangwa se ni ikintu gikomeye nk'umukristo dukwiriye gutindaho. Kumvira Uwiteka ntabwo wambwira ngo ntabwo numvira Uwiteka, cyangwa se ndumva nifuza ko Uwiteka yangirira neza, ndumva nifuza ko Uwiteka yankoresha, ariko utumvira Uwiteka. Ndagusaba kumvira Uwiteka kugira ngo Uwiteka dukoreshe. Uwiteka yakoresheje abantu benshi cyane batandukanye bamwumviye, Uwiteka arabakoresha, ariko yabakoresheje ari uko batindanye nawe, bakamwemerera, bakagendana nawe. Reka tugendane n'Uwiteka, reka tubane n'Uwiteka, reka Uwiteka twumve twifuza ko twagendana nawe, twumve twifuza ko twagendana nawe. Uwiteka yagendanye n'ubwoko bwa Isirayeli mu gihugu cya Egiputa, akoresha umugabo Mose, aramubwira ngo haguruka ugende ujye gucungura ubwoko bwanjye. Mose aremera, aragenda, abageza hakurya. Si uko Mose yari umunyabwenge, si uko yari umuhanga, ariko yemeye Uwiteka aramukoresha, nawe aramwumvira, aramukurikira, arangije amugeza ku ntego nyayo. Natwe nk'abakristo reka dufate umwanya wo gutindana n'Uwiteka, tumwumvire, adukoreshe. Twe gutinda mu bidafite umumaro, twe gutinda tuvuga ibya korona, twe gutinda tuvuga ingengo y'imari, twe gutinda tuvuga ingengo y'imari y'amago yacu, twe gutinda tuvuga byinshi cyane nawe watekereza. Reka twige gutindana n'Uwiteka, nibwo Uwiteka azatugira neza. Usoza ijambo ry'Imana, ndakwifuriza kugubwa neza, ndakwifuriza kumvira Uwiteka, ndakwifuriza kugirana ubusabane n'Uwiteka, ndakwifuza kuganira n'Uwiteka, ndakwifuriza kumva ko wakwegereza Imana kuruta kwegereza abantu. Iyo wegereje umuntu akubera inshuti, ariko mu kanya gatoya ubushuti bukarangira, akubwira ngo jyewe ntabwo ndimo kumvikana, ubushuti burarangiye. Ariko reka twegereze Uwiteka, tumugire inshuti, nibwo azatubwiriza za nshuti zose dufite. Rero Uwiteka duhana umugisha, Uwiteka tugirire neza impande zose, Uwiteka arushaho kutwishimira mu buryo butandukanye, Uwiteka aduharishe ineza ye, umucyo wawe Uwiteka reka turasire, ubarasire impande zose. Ndagira ngo mugubwe neza kandi mwishime. Uwiteka abahana umugisha. Amen.